yanjye wavuze ku idini yanjye ya ADEPR ntabwo twemerewe gusezeranya umuntu wasambanye tayari ubwo niba amaze kuba umugore ubwo yarwariza hanze ubwo haraho byanditse ko utamusezeranye ni doctrine y'itorero ryanjye uko warivuze iyo utazumva impamvu umva impamvu ngusha ngo twabwirwa n'iki ko wa mukobwa maze ya myaka ngo niba haje abasore batandukanye akaba ngo uwe yabwiye n'Imana babiri batatu bane batatu yabwiye n'Imana ntagaraza ntaraza akaza ndageze imyaka 45 imbya urubyaro rukarangira muri we agitegereje uw'Imana yavuze agitegereje ubuhanuzi ntagari Imana abayirumvisa andi majwi ntagabari ijwi ry'Imana abayarumvisa andi majwi ntagabari ijwi ry'Imana yumva ikirere cy'umwuka kibamo amajwi menshi ndumva ari cyo gisubizo n'abavuga cyo Bishop Brigitte ubundi rero n'ubushizari kinyamakuru nabisobanuriye Je ntabwo nemera umuntu uzambwira ko ari Imana yamubwiye ngo ashakane na runaka. Ibyo bintu yari Imana aje avuga ko ari yamubwiye. Ni ukuvuga harimo itegeko. Kandi kubana nta tegeko bibamo habamo urukundo. Rero ayo nayandi majwi yumvishe akosore imyaka agezemo ayigejejemo nagenda kunde. Nakunda Imana irabishyigikira. Divorce nakunze kuvuga ko ari ibyago. Je nyita ibyago. Uko urukundo ruravuna muri ba bantu babiri batandukana ntago habura mu mukundo undi nubwo umwe ashobora kubeshya undi ako ntiyabura mu mukundo undi icya kabiri bashobora kuba baranakundanye ariko kuko satani ari umugome arwanya umuryango ntiyifuza umuryango satani kuko mu muryango niho hava aba bashumba niho hava abayobozi b'ibihugu niho hava abantu bakomeye akora ibishoboka byose ngo ateranye imiryango rero atera umugabo cyangwa agatera umugore muri divorce ntiyavuga ngo abagabo ni babi cyangwa abagore ni babi oya bose barananirana umugabo yaba mubi umugore yaba mubi cyangwa se bose bakabana babi bagakubitana ubutane bukaza akagihoze yavuze yenda yaragiye aragaruka abagenda bose ntibagaruka kuba yaragarutse n'umugisha turabishimira n'Imana ariko nzi benshi bagiye ntibagaruke rero ikintu ngiye nayivugaho nabwira abantu gusenga tugakomeza tugasenga ushize narabwiye ngo wambwira imbunda kambwa ngo irisasa rirasa divorce inayashaka nkayirasa kuko reka mbabwire nabwiye abantu ngo nuvuge ibintu by'ahantu utaragera uzagerageza ubivuge gake Imana yego umuntu nanagutuka urya bakubwiye ngo reba ukomeza unsengere ukabyanga tujye tubasengera nimwange n'abantu bitifuza noneho bagaragaje ibyaha byabo bagaragaje abo bari abakubwiye ngo reba dore uko ndi nsengere murakoze cyane mu izina rya bagenzi bacu twakoranye ikiganiro uwo twakomerekeje Shuti bakunzi bene data bakwizera Yesu TV twongeye kubasuza aho muri hose ku isi yose ntabwo twavuga ngo mu gihugu kiniki kubera yuko ikinyamakuru kizenguruka isi yose rero turi kumwe n'abakozi b'Imana batandukanye bo mu matora atandukanye buri muntu wese ndibwira yuko aza kwivuga turi kumwe na poso turi kumwe na bishop turi kumwe n'umuvuga butumwa mpuzamahanga akaba pasteri ariko ukeraraza kuba poso umutesi nawe kuko yicaranye na poso mukabadegeririyane turi kumwe n'umuvuga butumwa witwa igihozo naho araza kutubwira uburyo aho z'abantu barira turi kumwe n'umukozi w'Imana Reverend pasteri nawe vice representant wa Patmos ariko nibuye musakiriwe ntabwo mbizi hanyuma rero mwese ndagira ngo dutangire buri muntu wese yibwira abakunzi batwitegereza kandi baduhanze amaso badukunda ndabizi neza barabakunda turi kumwe na Bishop Brigitte niwe tugiye oya ariko reka duhere ku mukuru siko bimeze buri bahera kuri aposto nibyo ndibo ndavuga nyine ko nari ngiye kugwa mikoro nsanga wicanye na aposto icyo gihe rero nabanishe protocole nyakwa aposto mukabadegeririyani turagushuje mu izina rya Yesu turagira ngo rero wibwire abakunzi ba Kwizera Yesu TV kuko urakunzwe urakunzwe ariko ibyo byose hari n'uwo ushobora kwandika ku kinyamakuru akavuga ngo uriya uwo nguwo ushobora kuba kuzi kera ukiri umukobwa utarakizwa none wavuye mu bukobwa ubu muririmbyi ubu mubwiriza butumwa uba pasteri uba reverandi uba bishop uva ku bishop uba poso ubu rero ndagira ngo abakwitegereje bose ubasuhuze ubabwire nahitoro rikorera
urakoze cyane imana ibaho umugisha ndi apotre mukabadije Liliane nyoboye itoro umusozi w'ibyiringiro aho rikorera mu Rwanda ndetse n'ahandi hatandukanye itoro ryacu riri mu murenge wa Rwezamenyo hariya ku cyapa cya tagisi cyo kuntaraga naho ngaho dukorera umurimo w'Imana Imana ibaho umugisha ubwo mu yandi magambo ni Nyabugogo Nyamirambo ni ku muhanda Nyabugogo Nyamirambo haruguru y'isoko rya Kimisagara ku cyapa kuri kaburimbo urakoze cyane aposto turi kumwe kandi na Bishop Mukanziga Brigitte itorongo ni Power of God nawe reka tuguhe usuhuze abakunzi ba Kwizera TV bakwitegereza kuko rwose ndabona ariko urashonje Bishop oya nago shonje niko niyo ngano yawe niyo ngano yawe urakoze cyane yes ago mugisha Revera Pastor Claude nitwa Bishop Brigitte itoro ni Power of God nshuhuje n'abantu bose bemo kundeba kakanya abakristo banje namwe ndabashuje mwese muturi kumwe ariko Imana ibaho umugisha mukozi w'Imana Pastor Mutesi umbabarire gato kuko nzi François turi kumwe na Revera Pastor François Nkuzi niyo mpamvu buriya nanze kwerekeza kwa Mutesi kuko amaraka ashobora kubangana ariko igihe buriya biterwa n'igihe umuntu hinjiriye mu kazi ndasaba ngo nawe wibwire abakunzi ba Kwizera TV nkuko yabivuze nitwa Habimana François mu 2019 ahagana mu 2010 nibwo nabaye vice president wa Patmos of Faith Church nyuma nza kuhava njya ku mashuri asanzwe nkomereza y'umurimo w'Imana mu itorero rya Assemblée de Dieu hanze Imana iduhane umugisha ubuse kuvuze ngo nibwo urabukiriwe cyangwa wareguye iyo torero muri iyi minsi ntago neguye impapuro mfite zivuga ko nagiye ku ishuri ndazifite no mu rugo uzazikenera nibyo nashaka nzazimwereka urakoze cyane impamvu y'amashuri nagiye mu by'amashuri gusa Patmos of Faith Church muri iyi minsi nk'uko andi matorero byagenze rirageze rira irahagaze kubera impamvu z'ukuzaza kuzuza byangombwa bisabwa asante sana turi kumwe n'umukozi w'Imana nawe ni Revera kuko ndamuzi Mutesi ndamuzi ni Revera mu itoro Maranatha rwose arakunze ahubwo ni na poso kuko urebye akwiye gusanga poso mukabadege akamusuka amavuta y'ubwa poso kuko afite abakunzi hirya no hino ku isi yose mushumba Mutesi turakwakira nawe mu izina rya Yesu muri studio za Kwizera TV urakoze cyane Imana ibahe umugisha nitwa Pastor Mutesi nyine Mariame ni nyina wa Daringe na Darirene urumva ndubatse yego ntabwo ndi Revera muri Maranatha muri Maranatha ndi umwana barera ari kuri pasteur muri Maranatha ndi umushumba ari kurera uri umushumba ushumbya urashumbwe ugashumba abandi nanjye barashumbye barande ngo mba ngira ngo nyine moshe twa dutambara two mu dini kagira umvuze gutyo ariko aho ngaho tukiri no muri presentation nabonye abantu batinda ku commentaires z'abantu ngo ngo ayo matitre mu byukuri ahubwo yurebye apostle impamvu yitwa apotre niyo bantu bakwiye kumenya impamvu umuntu yitwa apotre sibyo nuko bashumbye amatorero atandukanye hirya no hino ntabwo ari kuvuga ngo ni ibyubahiro ahubwo apotre z'ikintu bisobanura n'umugaragu w'abandi ni intumwa ni umuntu utumwa umugaragu wacu apostle cyane n'ukuri kose Yesu yogeje ibirenge by'intumwa ubundi ngira ngo twese turabagaragu ukurebye na ba bishop ashumbye abandi ba pastor ashumbye abandi ba pastor ugomba kuba bishop ushumbye abandi ba pastor bivuga andi matorero ako nubundi uri umugaragu wabo yego turi kumwe kujya kuragira nuko abantu batumva ko ahubwo ari ijambo riducika ndaje tubigarukeho François bakunzi bakwizera TV rero turi kumwe n'umujakazi w'Imana evangeliste Gihozo Yesu ashimwe Yesu nahimbazwe kabandi bavuze aho bakomoka se basengera usengera ngizengera muri ADPR murakoze cyane ariko ngira ngo twatangira ikiganiro twishyira imbere y'Imana dusabe poso udusabire umugisha reka tubohe Imana dusenge n'izina rya Yesu Mana data wa twese wo mwije Imana ikomeye umunyembaraga nyinshi kandi umutabazi Imana y'amasezerano idacogora kandi idahinduka Imana y'ubuntu mu izina rya Yesu ndagushimira urukundo rwa n'imbabazi zawe ugira icyubahiro n'ikibi cyawe ndagushimira ikiganiro tujye gutambutsa
kubatureba n'abatwumva mutabazi wanje Kristo nkundira ukuboko kwawe kuza kubane nabo kandi kubane natwe izina rya Imana rihabwe icyubahiro ndasabye ngo ubwami bwawe buze mu izina rya Yesu Kristo bwami bwa yo bwashu bw'abadayimoni burahunga kandi bugatsindwa mu izina rya Yesu Kristo nkundira ukuboko kwawe kuza kubane natwe kandi imbaraga n'amavuta bisukwe twese cyarimwe kubumva natwe tuvuga utugirire neza urakarama kuri umuyobozi w'umuhanga muri byose mu izina rya Yesu amen urakoze cyane aposo mwabibonye rero turi kumwe n'abakozi b'Imana intiti gusa mu isi y'umwuka ekuseka Pastor Mutesi ni intiti mu mwuka mu isi y'umwuka niko bimeze hanyuma rero tugiye kuganira na ndifuza kubaza jyewe ntago ndi busubize ahubwo nanjye ndabaza hanze aha hari ujya kumva umushumba yakomerekejwe n'abakristo ayobora ukajya kumva umukristo yakomerekeye mu rusengero asengeramo ibyo bintu urabihuza gute Pastor François ari ikintu kimwe cyo eka mpere ku buhamya bwanjye kuko ubundi nge nabatijwe mu mwuka wera nkiri mu Gatolika nega mu seminari Kabgayi muri Gatolika se babatizwa mu mwuka wera cyane abyo bita gusenderezwa gusenderezwa nange nari narasenderejwe nawe warasenderejwe ubwo niko kuzuzwa twarasenderejwe tubona hano twakoze kundi imiti ukiri muri Gatolika no nyuma ntinda no kubatizwa mu mazi menshi kuko ntago numvaga igisobanuro cy'amazi menshi kuko baruvuga ngo kubatizwa ni ikimenyetso sinumvaga nimba ari ikimenyetso kuba amazi yabaye menshi cyangwa makeya igikuru numvaga ari ikimenyetso ariko uko iminsi yagenda ishira Imana ibinsaba nza kubatizwa mu mazi menshi muri ADPR uvuye muri Gatolika ne muri 2004 ubu wambaye ishapure mu izosi ishapure gusa unigaga mu seminari urumva ari ishapure gusa se ni midara ahubwo tukiraho Pastor François ni ryari umwuka w'Imana yakujeho ivuga butumwa ryiza rikakugeraho ukumva kukwe kuva mu gusenderezwa muri Gatolika hanyuma ukabatizwa mu mazi menshi ntago navuga ko rukuva ahubwo ni Imana yansanze impa misiyo ahandi hantu kuko ni tuvuga gutyo twaba tuvuze ko abandi basenderejwe badakora umurimo kandi bibiliya ndetse n'umurimo byavuze ngo buri muntu mwitorero abuwejejwe muri ryo so kuvuga ko atari abagatolika bakijijwe so kuvuga ko atari aba mbega buri muntu cy'Imana ishaka nuko mwitorero rye abuwejejwe ariko muri 98 nibyo niho iyo sene yabaye nicyo cyo gihe ni icyo gihe natangiye n'iryo vuga butumwa na n'ubuhamya burebure bya bibaye testimony bya bibaye buhamya aho rero niho natangiye umurimo w'Imana muri ubwo buryo ariko nari ntangiye warumbajije kuby'ibikomere by'abashumba n'ibikomere by'abakristo impamvu ukiraho merutse kubona kumva ikinyamakuru kimwe hariho bari muri debat kuri televiziyo imwe sinyivuga umuntu umwe aravuga ngo amatoro yemewe ni Gatolika rararara aravuga ngo ibyo by'amacace ni ibikingo byo ntibyumvikana byaba ari byaraje bite kuyanga uve muri Gatolika ubatizwe mu mazi menshi hanyuma ube na vice representant w'itorero rya church nibyo nyine ni rwo rugendo ariko mvuga no kubikomere bijyanye nabyo wenda ubwo hinjemwe ubuhamya ariko umuntu uvuga ngo itorero ryemewe ni Gatolika niki yirengagije ahubwo ko n'ubu turi hano twabaye itorero bibiri iravango babiri cyangwa batatu bateranye buryo baba babaye idini hari n'abantu numvise bavuga ngo hariho amadini menshi ngwinza ariko kuki batabona ko hariho n'utubari twinshi bakabona ko iteka ikibazo ari amadini ntibabone ko n'utubari twiyongera ku magwanaje ahubwo ya madini yaba yikubaga inshuro 10 ahari wenda ahubwo Imana ikayasuka mu imbaraga z'umwuka wera abantu benshi barushye bakaruhuka kuko abarushye ijambo maze n'Imana ubwayo iracyavuga ngo ibisarurwa ni byinshi ngo abasaruzi baracyari bakeye abantu bakavuga ngo abakozi b'Imana ni benshi zehe kandi ndaye ziyongera kandi ariko ngira ngo kuba yenda bavuga ngo ni benshi buryo umuntu aba ayenda umuntu agaya abakozi kari benshi kubera sarera umuhereza
ariko yenda kwa ko twebwe twahamagariwe gukorera imana reba hano bishop ah sorry kwa ko twe twahamagariwe gukorera imana nta bihembo tusaba dusaba gukorera imana nta nuwarambirwa ubwinshi bwacu abafite ubwoba bwo ko ari benshi ntibahumure nta uzabafasha nta mujara twaka urakoze cyane François urakoze cyane hanyuma uvuga rero kubikomere ngira ngo mpagere yego nge ninjiye mu itorero mva muri catholique nanzi ko ngiye mu ijuru nyine eh donc nanzi ko mu barokore ari ahantu haba amahoro haba umunezero nkurikije uko nabyumvaga nyine nge yuko niko nabyumvaga wavuze rero kubikomere biba mu rusengero icyambere kihaba nukuza ibyo wari wizeye kuko ikintu gikomeretse umuntu nuko ibyo wari wizeye atari byo ubona ushakanye n'umuntu ibyo wari umwizeyemo si byo umusanzemo winjiye mu itorero buretse ushakanye n'umuntu ibyo wari umwizeyeho si byo umusanzeho François tukiraho ngaho njya numva abantu benshi ngo divorce eske waba wemera divorce cyangwa ntabwo yemera uretse nanjye kuko uvuze ngo ushakanye n'umuntu bo iki kibazo ubundi nkunda kwifata ariko reko no munsi ngisubize impamvu nifata ni nyinshi cyane nuko iyo mvuze ngo nshumbye ntumbaze kuko ngiye ubundi sinshumbye Patmos gusa nshumbye umushumba ubundi n'umushumba ahantu hose ntabwo ari ukuvuga ngo ni mu idini runaka kuko nabo mfite muri telefone bananiye kubamanaginga n'ubu hari abanyandikiye ntarabasha gusubiza so no ku kintu cya divorce ubundi nkunda kwifata impamvu nifata mubo nshumbye harimo aba divorce mfite abantu nshumbye kandi bakoze divorce mfite abantu nshumbye bamaze no kwiromariya muri iyo divorce noneho uretse no gukora divorce mfite n'abandi kandi nshumbye batayemera mfite n'abandi ndi guhendahenda ngo badati ngo turi kugendana ariko buri munsi duhora turwana bari munze bwiye ati François ati ndagiye ndamutaye ngakomakoma ni nyaboneka kuko divorce mwibutse ko nta muntu uyikora yishimye turi kugendana hari ibyiza bya divorce hari n'ibibi byayo nimvuga gutyo ngo byiza abantu ntibantera amabuye kuko nzi abantu bakoze divorce ibyiza bya divorce ni buretse mpavuga nisobanure neza kuko nkunda kuvuga ikintu nazasubiramo na nyuma ariko ukiri aho Fara urubatse cyangwa ari divorce uretse ubwo ni ubuzima prive ntari bukubwire nonaha ariko reka mbanze nsobanura icyo ngicyo kuko ntibiza gusaba ko nadivorushije cyangwa nta divorushije ndagisubiza nk'umushumba kandi ngisubize nono nk'uko ijambo ry'Imana ribivugaho nari nkiri kuvuga ngo muri abo bantu ndacyafite nabo nkomakoma ntinyaboneka ntimudivorce kuko uyu munsi uvuze ngo abantu ni badivorce ingo ziri hano hanze zifite ibibazo kandi divorce reka mbaze nkubwira aho divorce inatangirira oya dusobanure divorce divorce ihera mu gihe uwo wakunda gutakimukunda nta mu mutima kuko no kubaka urugo bihera hehe mu mutima kugira wubaka n'umuntu nuko uba umukunze mu gihe utatimukunze burya mwamwa ndakubwiza ukuri hano hanze ari abantu badivorushije kandi bakibana barabana baca ni ibintu bya diplomacy ngo hanze batatubona nabi mwe banze cyumva icyo kintu agashaka iyo respect y'urugo icyo cyubahiro cy'urugo gusa ariko mu mitima yabo umwe atagikunda undi ariko akavuga ngo hanza hatagira kuko ubundi tubyemeranyweho twese uko turi hano mu muco wa Kinyarwanda kuko w'abazungu bafite ukundi babibona gutandukana ko abashakanye ni ibintu biri bafata ukundi sibyo se mu muco wacu wa Kinyarwanda niyo mpamvu rimwe na rimwe hari n'abantu babana ariko baradivorushije ngo umwe akaba aba no mu cyumba cye n'undi aba mu kindi oya se wanezerwa utabana n'umuntu mu cyumba none se ndashaka kubaza ni gute umuntu ashobora kuba mu cyumba cye gute undi akaba mu cyumba cye hanyuma bagahura kugira ngo hanze berekane ishusho nziza sinzi nshaka gukora ngo bakaye ishusho yo kwera kandi birabura ahubwo ariyo kwera donc ubu mu muco wa Kinyarwanda nibyo nahereho ntibashaka ko abantu bavuga ko bageze gute batandukanye ibyo ni bibi rero kuruta gutandukana nyine nibyo nshaka kukubwira nibyo nshaka kwerekana impamvu yabyo noneho rero warumbajije ati ibyiza bya divorce ni ibihe nk'urugero hari umuntu waje iwanjye
umugabo yaramaze kumuhusha inshuro eshatu ashaka kumwica urumva amutera icyuma afite ibikomere afite hehe ibintu byinshi mu byukuri uwo muntu nava mu rugo azaba akijije amagara ye nkwibutse ko na Yesu ubwe muri Bibiliya ndumva ari muri muri Matayo yahavuzeho 19 hari nahandi muri Matayo 5 yagiye avuga Yesu avuga ku bintu bijyanye no ku divorce yaravuze ngo umuntu natandukana nuwo babanye atamuhoye usambanye infidelite ubundi mu kinyarwanda niho bavuga ko ari ubusambanye ariko mu gifaransa bavuga infidelite infidelite rero ntago isobanura ubusambanye gusa bwo mu mubiri infidelite subwo nakubwira ngo nkuko kubumva kutaba fidele mu kinyarwanda ni guki kutaba fidele kutaba honnete kuta inyangamugayo kuko nkwibutse ko n'ubusambanye muri kutamwizerwa bibiliya ivuga ni ibintu byinshi ubusambanye ntago ari sex gusa bibiliya ibivuga buriya ivuga ibintu byinshi ubusambanye n'Imana igihe yavuga ngo mwarantaye mujya gusambana jaha kwerekana ko bavuye ku Mana bakajya gusenga ibindi bigirwamana kuko no gusenga ibindi bigirwamana nabyo ni ubusambanye rero icya mbere nuko Yesu yaravuze ngo divorce ishobora kubaho bitewe n'impamvu Yesu ubwe infidelite aravuga mu kinyarwanda muri biya kinyarwanda handitse ngo atamuhoye ubusambanye siko handitse atamuhoye ubusambanye rero ikindi cyakabiri kuri divorce ishobora gutuma reka ngo nk'urugero abantu babana kandi batumvikana umwe ashobora gutwika inzu nabana bagahiramo kiyahura abantu bakiyahura neza abantu bakiyahura abana bakaba victims n'umwe muri mwebwe wenda utanabifite mu ruhare akaba yabiki victim ibibi bya divorce rero nkubwiye ko ubundi divorce ubyiza byayo no gutabara ubuzima bw'umuntu mu gihe ubuzima bw'umuntu buri andanje buri mu kaga murabyumva ndagira ngo abantu bankurikire kuko nkurikirwa n'abantu bo mu madini atandukanye kandi bafite imyemerere itandukanye ibibi byayo icya mbere murasenyuka haba mu buryo bw'ubukungu iyo mukoze divorce murasenyuka kuko niyo mushaka muri abakire murongera mugatangira azero ni nko kongera kwiyubaka bushyashya kuko hari ibintu byinshi bihahombera ni nk'umuntu mwari mufatanyije business reka mbivuge mu buryo murasepaye mu buryo buri financial murasenyuka mu buryo buri spirit mu buryo bw'amafaranga murasenyuka mu buryo bw'umwuka murasenyuka no mu buryo bw'inshuti mugasenyuka urumva ibyo ni bibi bya divorce imiryango irangana imiryango haraza mwinzangano abana birabahungabanya harabo bitera trauma mu bana urumva hari ibintu byinshi bitandukanye uretse ko mwibutse ko mushobora no kuba mu bana mugiye mu bana nabi nabyo bigatera trauma abana bakabaho bahungabanya hari nk'umuntu wambwiye nk'urugero ngo umugabo yinjiraga iwe mu rugo icyahuye na cyatera umugeri yabo mwana yabo imbeba bumvaga ijwi ry'umugabo ku irembo niyo yatabase bakikanga ari se ngo bakajya kwihisha munsi y'igitanda urumva icyo kintu bari traumatize imibanire mibi y'ingo ifite consequence ifite ingaruka zitabarika no wambajije uti se divorce urayemera divorce ntago Imana yanga ko abantu bakora divorce aho ndetse n'abateolojiye bose ukiraho Pastor Francois nakubajije nti divorce urayemera niba uyemera ese wowe urubatse kubera yuko abantu bashobora kugira ngo abantu bashobora kugira ngo kuva ni kuvuga ukuri kwa Bibiliya kuba narakoze ikintu none se ubu tuvuge n'urugero njyewe nguye ni nabyo nabwiye Imana kuba nagwa nkagwa mu byaha ntabwo bizambuza gukomeza kuvuga ukuri nanabyemereye Imana uretse ko ntazagwa Imana izankomeza amen ariko ukuri ntiguhinduka ntiguhindurwa n'uko nayikoze cyangwa ntayikoze abantu bataza kuvuga ngo impamvu ari kuvuga kuriya nuko yubatse cyangwa impamvu ari kuvuga kuriya nuko yasenye turi kuvuga la vérité ukuri traf niko kuri noneho rero dore ahubwo ahantu hagibwa impaka ntabwo ari abateoloji bose bo kwisa ntabwo bavuga ko divorce ari cyaha ahubwo icyaha bavuga ahantu tutavuga rumwe kongera kwiromariya kongera gushaka
niho hari ikibazo naho ibindi bya divorce ntaho bibiri ivuga ko divorce ari cya aho kongera gushaka niho abantu bajya impaka none se fara urakoze cyane bishop Brigitte pakazi ndaje cyangwa umuntu no kuvuga umuntu udafite umugabo bibiri yayemera no umuntu w'imyaka 60 uwo muntu aramutse atanye n'umugabo we atarageza ku myaka 60 hemerewe gukora umurimo w'Imana urabyumva ute uko ngenda kuza mu teoloji kandi uzi ijambo ry'Imana ndabizi dufasha aho hantu none waruvuze none kongera kwiromariya rero ubwo nicyo tugezeho kuko icya divorce cyo twakiranye tubanze tuzenguruke mu bakozi b'Imana kuko Pastor Mutesi ntaravuga Apostle Liliane ntaravuga igihozo cy'Imana ntaravuga Apostle Liliane watubwira iki kubijyanye n'ibikomere bijyanye na divorce urakoze cyane divorce bikomere bibamo ngiye ndabivuga nk'ubise ko narayikoze narayikoze ndabivuga nk'ubizi ndabivuga nk'ubatse urugo nyuma bikaza kumbaho gutyo divorce uratandukana ariko ntabwo ari ishema ntabwo ari ishema si ikintu cyo kwiratwa ngo uvuge ngo naratandukanye naratandukanye mbivugiye kugira ngo bifashe abantu cyangwa nawe uri muri ya divorce yo mu cyumba cyangwa yo mu mutima hagira ikikubaka kuko twavuze ko umukozi w'Imana yavuze ati divorce itangiye ihera mu mutima iyo amaze guhera mu mutima urugo ruba rwarangiye kuko ni uhabi bivuga ngo ingaruka yo muri divorce icya mbere ni mu miryango imiryango iratandukanye icya kabiri ni kuri mwebwe muratandukanye icyizere cyangwa se ibyo mwari mwasezeranye biracagaguritse ntago bikomeje icya gatatu kubana icya kane ku itorero ndetse cya gatanu ku gihugu urimo abana iyo byahereye mu mutima hari ibyo batabona babonaga iyo abana na papa na mama muri saro bishimye bishemanye abana barishimana bajya kwiga ubwenge bwiyongera ariko iyo divorce yamaze kuba mu mutima nta bumwe bongera kubona hagati ya papa na mama iyo divorce yakurikiyeho noneho ikaba mu cyumba ntago noneho muragenda mukajya mu bukwe mukajya se ahantu mu munama ahantu ruraka mu kazi ariko mwagera muri saro mwagajya mu cyumba cyangwa akajya muki abana hari impuguro batabona hari ibyo batabona ubwo aho ngaho umuntu abatangiye kugira utwe udufaranga twe utuntu twe n'undi utwe harimo igihombo kimwe gikomeye abana umunezero ke yamwabahaga ntibazibona niyo bazibonye ntibazibonera zuzuye ntibazibonera n'igihe ikindi cyongeye mu butunzi umugabo niba mwamaze gutandukana mu mutima cyangwa umugore aratangira kuvuga ati reka manze mureka rero uriya mwana uri kwibera abanza kuri namara kugira imyaka 3 tuzakora divorce divorce mu mutima yarabaye ntago yongera kubaka inzu nahavaga ntago ari buhasane inzu iri buze guhirimo ntari bwongere kugura ikibanza ntari bwongere kubaka aracika imbaraga igihombo cyamaze kwinjira abana muratangira kuvuga uko muzabagabana mu mutima wowe wivuge n'undi abivuge ntutobare ku kanwa ariko mu mutima birimo igihombo cyamaze kuboneka n'umuntu watangiye kuboneka mu bana mu miryango muke bivuge ngo muri divorce harimo ingorane zimwe zitoroshye byonyine ntumenyereye kuburana ntumenyere gusubiramo harimo abantu bazi gushaka ibimenyetso mukabana mwaramaze gutandukana mu mutima we yaramaze kugusenda cyangwa se kukwanga arimo kugushakaho ibimenyetso azatanga mu rukiko we ntubizi wowe ugakora nk'uko bisanzwe nk'icyakuzanye ariko warimo kugushakaho ibimenyetso uzi kubana n'umuntu imyaka 2-3 agushakaho ibimenyetso by'urukiko utabizi ni ingorane zitoroshye uvuze icyo kintu nibuka umuntu umwe abana n'umugore amaze umwaka ashaka ibimenyetso yaragiye no kwa Gitifu akagari nuvuga ngo inzego z'umudugudu n'akagari zagiye mu rugo rwabo kubaganiriza kubunga birangije nyuma yaho umuntu umwe aca inyuma ajya kwa Gitifu amwandikira urwandiko rwo kujya mu rukiko nuvuga ngo ubu uyu munsi none abitse ibimenyetso baracyari kumwe ariko urumva ko afite ibimenyetso uvuze icyo kintu rero numva koko ni ibimenyetso nihatari uzi kubana n'umuntu mu cyumba mukabana mu cyumba arimo kugushakiraho ibimenyetso ukamuterera ipasi ariko urimo kumushakaho ikimenyetso
ibitekereze nurize gutasa ariko warangiza iyo tugeze hangaha twarakomeretse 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 warangiza wagera mu rusengera gusengera nibafate cyagikomere cyangwa bagiha gaciro ahubwo bakaguhindura nabigicibwa kubera ibyakubayeho na situation urimo uzi kubana n'umuntu mu rugo mukabana mu rugo agutega umutego kugira ngo abone rikoda yo kuzajyana mu buyobozi agutega umutego kugira ngo abone ifoto yo kuzajyana mu buyobozi divorce ntago ari fier ku muntu ugiye kuyikora ariko iraruta kwiyahura iraruta kuba mwa divorce mu mutima muryaryana mubeshya mukarwara pressure ukagira ibibazo ni byiza yuko wagira gute watandukana nawe ndabivuga ndanabihamya akabukwe ukabukwawe ugakorera imana ubuhotse ujya mwijuru yesa abo umugisha urakoze cyane rakoze cyane Apostle Liliane hanyuma bakunzi bakwizera Yesu TV ngira ngo murimo murabyumva munyemere rero dusimbuke tujye ku Gihozo Gihozo Mutesi Gihozo umvise Pastor Francois yavuze umvise Apostle Liliane ko yavuze Gihozo wowe urabivuga iki ndavuga iki ari kuri ubatse cyangwa nawe ntiwubatse ndubatse hanyuma hari bikomere wa musore n'umukobwa bashakana bakundana sheri shushu buki bwanje karoti yanjye ejo hazagira igihe umwaka bwirundi ngo ari kubundi nagushatse nari nasaze bune nagute nari nabitekeje byaje bite ukibaza umuntu yakwise mata yanjye yakwise buki bwanje uburyo kwise ngo ubundi yagushatse yasaze ibyo bintu hari byo wumva bibaho cyane bibaho nago byoroshye cyane ariko ndashimira Imana ko twateranye gutya kugira ngo twungurane ibitekerezo uko umuntu abyumva nkunda kuvuga iri jambo rivuga ngo uko umuntu abyumva uko mbyumva niko mbivuga nago ndi buvuge uko runaka byumva cyangwa ngo nshyiremo kugira ngo abandi babyumve uko mbyumva njyewe nuvuga gutyo ngo umuntu agakundana n'undi ngakamwita mata yangeje akamwibagirwa nabitangaho urugero kuko mbifiteho ubuhamya ko nge nakundanye n'umugabo imyaka myinshi turashakana tubyarana kane nkwita inda ya gatanu arana yinjira undi mugore amara imyaka itandatu amezi umunani tukiraho se niwe mwaba muri kumwe uyu munsi yaragarutse reka mbivuge nyine ndangize kugira ndagira ngo ngushe kuri iyo karoti na mata yanjye nyuma kandi akanafashwa ahantu rero nari ngeze ngeze igihe arantaye amara umwaka umwe ibiri itatu n'itanu nta kintu na kimwe asigiye hari igihe najyagana namuhamagara kuri telefoni ngira ngo wenda agire icyo atumarira mu bana turashonje dufite inzara abana barwaranye bwake birakomeye namubwira ni sheri rwose wambabariye byose ukananyibukaho n'amata yari ari Kanombe njyewe ndi igikondo twese turi muri Kigali akambwira ati nyibagirwa nkuko wibagiye ibere rya mama wawe wa undi wari mata wari mataye wari buki ubwo urumva nangiye guhinduka nkaho nakikenewe no kwibukwa ubyumve neza ariko nyuma y'igihe kirekire Imana imukoreramo atekereza kugaruka ndetse anagaruka nakishonje nagifite inzara mfite inzu yo kubamo yaransize mba mu bukodi rero nge ndagira ngo yamenye uburyo wayibonye yego ndagira ngo mvuge nge uko mbyumva nasanze burya reka mbabwira aka kantu nasanze burya icyambere ubundi kubana kwa mbere ni urukundo ni ukubana mu rukundo buriya iyo umuntu abanye n'umuntu atamukunda niho hazava nyine izo divorce umuntu akagucenga kumwe bivuze mukabana we afite ahana guca nyamara wenda wewe warakunze ndagira ngo abantu babyumve neza ushobora kubana n'umuntu atagukunda rwose akagukoreraho ubukwe kubera ko ashaka kukwifotorezaho bitewe n'ukuntu uteye akakwifotorezaho bati kiriya gikoko cy'umukobwa cyangwa uriya muntu bavuga ko akaze arenze cyane ko tukira abakobwa twe twihagaze cyangwa mukira abasore mwari mwihagazeho akavuga ati reka mwuriye paka kugeza igihe ndamurangiriza akaba umugore wanjye nemeza abantu ibi bintu byitwa kwemeza iyo abigejeje mu nzu niho hantu nyine asitara ku gikombe kugira ngo agushakeho video niho handa sitara ku ikoroboyi kugira ngo abone uburyo kujyana mu kwa gitifu kuko sinibaza ko uyu muntu mubana mu cyumba yarigeze kugukunda gato icyo bita urukundo nago njyewe narabisobanuye n'ubushinzo nyirambivuge icyo bita urukundo rw'umwimerere icyo bita gukunda
ugakunda umuntu ukumva ugiye kumushaka kuko wamukunze ntago nibaza ko wamutega imitego ituma mujya mu rukiko ntekereza ko hari abantu benshi cyane batandukanye n'abandi kandi bakundana ariko kubera urukunda mukunda w'inyine barananiranwe kubwa ibintu runaka batumvikanaho nukuri nta mujyane no mu rukiko yakavuga ati okay dutandukane wenda ariko ndagukunda akomeza undererera abana akita kubana batabibwirijwe agakurikirana umuryango watabibwirijwe kugeza no kuri wa muntu batandukanye nubwo batumvikanye agakomeza akamenya ngo yari iki yanywe iki nubwo batabana uyu muntu yaramukunze nubwo hari ibyo batahuje rero ikituma abantu baze nibyo bya divorce ngiye ko mbibona divorce ziza nuko atigeza mukunda kuko umuntu ukunda ni wamutega imitego ituma mujya mu rukiko wambagana akantu pasteli apostle savuze numvishe numva karananunguye ngo umuntu ngo utazi kuburana ngo umuntu hari abantu batazi kuburana koko wanamuhagarikana n'imbere kabatazi kuvuga uyu muntu umuteza imitego kugeza ku rwego ajya kudidimanga mu rukiko ajya kudidimanga ajya kuvuga ibintu bitumvika ntazi ibyari byo eske waramukunze uyu muntu ujyanye mu ruhame ngatangira avuge n'ibintu atazi atanga ubusobanuro bw'ibyadasobanukiwe imbere y'iminjara naguhekeye cyangwa se nawe ngo waramwubashye wigeze umukunda ngera mbona ikibazo gihari nuko abantu kenshi dukora makwe cyangwa tujya ku mungo ariko nta rukundo twabeshye ku rukundo gihozo urakoze cyane ubundi ndabaza ko umunyamakuru ariko nange byambaye yo kandi komera narifite company ikomeye ikora amasuku mu bigo bya leta mu nteko ishinga amategeko mu bigo by'igisirikare muri police kuko ntabwo nje kwibeshyira ahangaho beshye kuri kurekara nshaka umukobwa nange ndayiza wigisenye company nange ndayiza urabyumva neza wigisenye yego birangiye umukobwa narifite rande kuruza narifite viko ni bozazi cyaduka nkora ubukwe ba depute ba senateur abantu bakomeye imodoka zirahinda ku rusengero rw'abadiviremera harakubita haruzura harakubita haruzura uri umudive nari umudivatiste nkora ubukwe icyo bita ubukwe mfata imodoka iwabo hari igisenyi nohereza virunga zigeze muri eshanu zijya kuzana abantu biwabo kugira ngo batahe ubukwe i Kigali zongere zibasubize iveriti zirashorerana sinabura gushimira mfata umusaza ndavuga agiye korode rero ngiye kugaragaza icy'amafaranga akora ndagenda ashaka umusaza ndagenda ashaka umusaza ubashwe muri iki gihugu ubashwe mu gihugu cy'u Rwanda ndavuga uyu musaza rero ni we bunsabira ndagenda mwikubita imbere arambira ko ntazaboneka ndavuga mubyeyi mwikubisa imbere umwana mbaye nk'umwana usaba umubyeyi arambira ubuse harya uzasezerane muri rusengero ndarubwira umusaza aranyemerera amaze kunyemerera umukobwa muhesha icyubahiro mfite amafaranga mfite societe ikorera amafaranga buri kwezi nanyuraga kuri konti yariyo yose nkabikuzaho miliyoni 10 miliyoni 15 20 zitagira kredit icyo kintu nkacyumvise faranga rero apostle yari nantuze na gihozo bakoze hasi banyibutsibuye umukobwa ibya bindi bavuze harya niwe wavuze ngo abantu babifotoreza ku bandi umuntu akakwifotorezaho hakoze kamera eshatu urumva muri ubwo bukwe hakoze kamera eshatu umukobwa nta myaka ibiri twamaranye yo pole cyumvise arangije ahita yandikira na RDB ngo arasaba ko yafunga iyo company ngo kubera ko tuyisangiye tukaba tutabana muri ngo kugeza igihe urukiko ruzarangiye icyo gihe mpagara gupiganirwa amasoko ya leta abakozi arangije icyo gihe arandasahura ubutunzi no mu rugaza ni modoka arapakira nari ntuye hano hakurya kuyenzaho bita muri rugazi azana imodoka arapakira umwe executive yitwa Rwandense nubu aracyahari ko ntabwo nabeshya mbeshye n'abantu badahari Rwandenzi niwe wanyandikiye urwandiko rujyana ku Mukamira kuburana urubanza umukobwa yarasahuye yarajyanye ibintu byose ndavuga ngo ariko mana ibi bintu bibaho cyangwa ntibibaho rero ibyo byose ni ibikomere ibyo byatumye ntongera gukora akazi ariko kose yewe Imana yafashe ngiye kwiyahura muri Nyabarongo uzikora ngo muri Nyabarongo noneho nkakizwa Imana ikanyiza nkajya ku musozi naguye muri Nyabarongo niyahuye nandi kurwanda ko nushyira mu modoka ibyo ro byose ni ibikomere aho najya ngo niunge mu ijambo rya Apostle Liliane na Gihozo rero reka twumve icyo Pastor Mutesi nawe abivugaho ariko niba ntacyo ufite twasimbuka kwindisije ariko ibyo byose niba buri kivuga kuko uri umuntu Imana nkuzi kuva kera ukorera Imana nkuzi kuva kera uri umuririmbyi nkuzi uri umuhanuzi kazi Pastor Mutesi ni iki wavuga kuri ibi bintu turimo turavuga
ariko nturiye kunda kuzi yafashe umwuka wewe n'amarara manuka oya nanga ari umwuka wewe emotion nde emotionnel ko ago nkunda umuntu babaza undi burya birankubita cyane biranshoka ukuntu ago rero mbaze ikintu navuga ko berako nkunze guca mu binyamakuru byinshi iki kintu bakimbazaho ariko Gihozo yavuze François ravuga Brigitte ravuga Sara ravuga ikomereza ibintu babivuzeho numvaga bihagije ako wenda hari nushaka kuvuga terekano mvi cyo Mutesi umushumba wanje avuga sibyo muri iri ya team divorce nakunze kuvuga ko ari ibyago ngiye nyita ibyago kuko urukundo ruravuna muri ba bantu babiri batandukana ntago habura mu mukundo ndi nubwo umwe ashobora kubeshya undi ako ntihabura mu mukundo ndi icya kabiri bashobora kuba baranakundanye ariko kuko satani ari umugome arwanya umuryango ntiyifuza umuryango satani kuko mu muryango niho hava abashumba niho hava abayobozi b'ibihugu niho hava abantu bakomeye akora ibishoboka byose ngo ateranye imiryango rero atera umugabo cyangwa agatera umugore muri divorce ntiyavuga ngo abagabo ni babi cyangwa abagore ni babi oya bose barananirana umugabo yaba mubi umugore yaba mubi cyangwa se bose bakabana babi bagakubitana ubutane bukaza akagihoze yavuze wenda te yaragiye aragaruka abagenda bose ntibagaruka kuba yaragarutse n'umugisha turabishimira n'Imana ariko nzi benshi bagiye ntibagaruka rero ikintu ngiye nayivugaho nabwira abantu gusenga tugakomeza tugasenga ushize narabwiye ngo wambwira imbunda kambwa ngo irisasa rirasa divorce inayashaka nkayirasa kuko reka mbabwire nabwiye abantu ngo nuvuge ibintu by'ahantu utaragera uzagerageza ubivuge gake kugira ngo utazagerayo ukabura ikivuga cyangwa se ntuzanagerayo ariko jya ubivuga gake niba hari igikomere umuntu arinda kikimurimo kikimuzenguruka ni ugutandukana n'umuntu wakundaga sinzi we niba aba yaragukunze kambivuge gutya gutandukana n'umuntu wakunze koro gukunda biravuna gukunda n'urugendo gukunda ni ikintu gikomeye urukundo ni ikintu gikomeye kubona ukunda umuntu akagucika urukundo ibyo wakoze byose ugatsindwa urinda ujya mu nda y'isi iki kintu kitaragushiramo ubu gifite none yagusigiye nk'urwibutso murabyaranye abantu bose ntibabyaranye hanubwo divorce igira ingaruka kubana ahantu hose kuko abantu hose ntibabyara noneho iyo mwagize babana ukabana n'umwana utari kumwe na nyina uri kurera abana bonyine nyina wabo bana adahari ukarera abana papa wabo bana adahari byanga bikundiye mutandukanye ntago abana bacamo ibice bibiri hari urera abana cyangwa se hari utwara umwe ntago habura ingaruka kuri abo bana niyo wowe wabyakira uyu mwana akurana igikomere akura yanga abagore cyangwa agakura yanga abagabo ari nabyo mbwira abashumba tujye mwatangiye tuvuga ku bikomere abantu bafite mu rusengero uri bikomere byinshi nibyo abantu bajyana mu rusengero sibyo basanga mu rusengero umwana akaza afite agahinda kuko yabonye se amurera nta nyina akaza afite agahinda ko yabonye nyina amurera ntase ariko icyo noneho ngiyewe navuga sinavuga kuri divorce gusa nasaba bayikoze ndasaba ngo mugirire abantu mugerageze gukundana sibyo muvuganane neza mureke gusebanya nubwo mutaba mu bantu ugerageze ureke umwana ajye gusura papa sibyo amubona mu byineho amwitendekeho ureke umwana ajye gusura mama amubona amwitendekeho hari ukuntu abantu bakora divorce ugasanga umugore yahindutse umwanzi w'umugabo papa wanyu ni mubi mama wanyu ni mubi aroga abana ugasanga umuntu yangishije abana se cyangwa yabangishije nyina ngufite iyi nkuru ivuga ngo nta wundi ise w'abo bana uzabona utari umugabo washatse nta wundi nyina w'abo bana uzabona utari umugore washatse mukababyara nubwo mwatandukanye mwicaye kubibahuza nubwo washaka umugabo ugukunda uguterura akakubwira ngo ku munsi w'imperuka ibyaha byawe bazabimbaza ntabwo ari papa w'abana nubwo washaka umugore ukubwira ngo uri umwe mwisi ntabwo ari mama w'abana ukwiriye guha agaciro umuntu wakubyariye ukwiriye guha agaciro umuntu mwafatanyije kubyara aba bana mwibashyira mu mutima mubi
wibabwira ububi bwa se kuko ntago nta rwandika abana batwandikiye ngo tubabyare kuba bari ku isi ntago baje ngo tubababaze hari ibintu uri bwigomwe uvuga umugabo neza uvuga umugore neza kugira ngo urengere ubuzima bwa wa mwana wimutandukanya na se wamubyaye mutandukanya na nyina wamubyaye mufasha ababana ujye umurekura yisanzure kuri papa uziko hari n'umwima telefone ngo tavugisha nyina ngo tavugisha se kirya kigoryi cy'umugore akibwira iki kirya kigoryi ngo iriya nuza y'umugabo ntago narisubiramo kuko nta mbwa y'umugabo iba ntayibaho mugure n'abagore biga bavuga amazina ngo yamubereye ndani bw'akazi y'umugore ibaho ntayo pe umuntu nyina w'umwana umuntu se w'umwana umuntu wigeze gukunda ntumwite imbwa ntumwite ingegera ntumwite isarigoma ayo mazina yose watewe n'ibikomere gerageza ugire n'ubumuntu umenye ko uyu mwana ejo azabikindi kandi reka mbabwire ikindi mbabwire abantu batandukanye barabyaranye mujye mubashyira akantu k'akamenyetso kuko ntibatandukana ni mvuga ibintu mujye mubaka mvuga ibintu nabonye nkunda kuvuga ibintu nabonye gutandukana n'umuntu mwabyaranye mufitanye umwana ntago bibaho niyo mpamvu nimunaburana muzirinde gusebanya nimunatandukana muzirinde kuvuga ibintu byose aba bana bamureba bagira gutyo ugasanga wicaye mu kidara wicaranye n'umuntu umaze imyaka 24 mutabana ingofero iraje ngo ba urugori ruraje ngo ba wa wundi washatse bwa kabiri yicaye hariya uwo washatse bwa kabiri hariya hirya papa na mama w'umwana bicaranye bari mujye muvuga make gutandukana birashoboka no kuba washaka undi mugore cyangwa umugabo birashoboka ariko ubaha umuntu mwabanye mu gitanda niyo mwamutarabyaranye ubaha umuntu wambitse agatimba ubaha umuntu wambitse impeta ubaha umuntu wabonye ubwambure bwawe akwiriye icyubahiro mu kinyarwanda baravuga ngo aho urukundo rwanyuze ntihacu rwango yego rukata Bishop Brigitte wabyumvise wumvise Pastor François wumvise Igihozo wumvise Pastor Mutesi wumvise Apostle Liliane wowe ubivugaho iki urubatse cyangwa ntabwo ubatse ariko umuntu utubatse no kuvuga ko tavuga oya kubaka naje twabajyaho impaka arabikunda pasiye kugera ku ndavu agira ngo menye ninde uvuka ko ngiye navuze deep need divorce abantu babakeneye kubyumva abantu babakeneye kuko hari ibintu bica ko muri ngo muzi cyahe reka mbivuga hakano gato oya buretse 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 oya buretse gato aha ngaha gatatu icyo kintu ro ka divorce bayiciyemo abantu batatu turi kumwe hano simvuga ko tubidante abandi batatu ntibayiciyemo niyo mpamvu twaje hano kugira ngo kuko ubwo barahita bababona batarayiciyemo batatu bayiciyemo umunyamakuru nawe arimo n'abandi batatu bari hano ntibayiciyemo c'est tout umunyamakuru se kari umwana oyoyo eh munyamakuru yewe kuko abanyamakuru hano turi babiri okay gusa wenda kandi kantu navuga hari ikibazo ntasubije yego iki pastor ari kubaza ngo divorce urayemera ngo cyangwa ntuyemera pastor n'ikiganza cyanjye kiburyo ntabwo nemera divorce na umeze nkanje ariko ibaye nta kindi wakora sinemera ibyago ariko bije nta kindi nakora bakunzi banze tunakavuge buretse tukubwire twebwe bakunzi bakwizera Yesu TV Pastor Mutesi ntiyemera divorce nanjye sinemera divorce Apostle Yana ntiyemera divorce uya mwese se abatarayibona mwebwe ntabwo tuvuga ngo mwese uko twarayibona uzise fara kubuyemera fara wowe umugore ashobora kujya gusaba divorce banza unyumva nshobora kuba ikintu ntaragikore ko nkemera cyane rwose natwe tutarayikora twifatanije namwe ntabwo tuyemera ntabwo muyemera reka natwe ntituzi ibiri imbere ntabwo tuzi ibiri imbere reka turaha tunayirwanya kandi wibuka ko twavuze ko hari na divorce zo mu mitima aha ahubwo reka gatoya reka impamvu narimbaje Bishop Brigitte umva impamvu narimbaje Bishop Brigitte ashobora kuvuga ngo ndayemera cyangwa sinyemera Bishop urabivugaho iki yego ikibazo kirakaze uru rugendo ntabwo ndarugenda ariko nuwarugenze wagezeyo ndumva bikaze rero numva kurugenda ntawakwifuza kugenda uru rugendo rwa divorce buriya ikintu gikora kubana njyewe numva ari ikintu kiba gikaze cyane gukora ku gihugu no kwitora buriya abana ni zahabu dutunze umukozi w'Imana yavuze ngo niwe bavamo abashumba niwe bavamo abayobozi kandi byinfectinga abana no mu myigire
abana niyo bari kumwe nabandi bagira ngo ntibasa nabandi kwako ibyintu byabaye mu miryango yabo rero ikintu kitwa divorce ni ikintu gikaze ariko nkagaruka kucyo apostle Liliane yavuze we yavuze aravuga ngo aho kugira ngo anyice aho kugira ngo ngire hypertension kambabwire inshuti z'umusaraba nkeka ko aho kugira ngo bane n'umuntu ngira ngo no mu bindi binyamakuru twabivuze aho kugira ngo bane n'umuntu ashobora kuba yagufatira umuhoro hejuru ashobora kuba kandi dusibe no kwica hari n'amagambo y'urukoza soni udashaka kwemera mu kukwica mu buryo butari physical ikomere kiri kitagaragarira igikomere icyo cyo ni nakibi cyane kukwica mu buryo butagaragara ariyo ryahohoterwa bajya bavuga ryihisha ukuntu rishobora kubera mu ngo z'ahantu rero ukaba noneho ushobora kuba muri ubwo buzima ukagenda hanze ugaseka mu muco nyarwanda ariko imbere warapfuye none akazajya nashobora kubigaragaza ugasanga arakwirukanka nenda n'umuhoro ibyo ni ibintu turi abashumba bashumbye abantu benshi duhura n'abantu bahura n'ibibazo byinshi rero kuvuga ngo nakubwira ngo sinyemera kandi nabavuze ngo ntibayemera barayikoze nuko yemerwaga none se utayemera wabigumamo akazarinda kwica sibyo ariko kuko ugiye ukabikora munyumve neza bise umuntu agutaye akavuga ngo aragiye wakora iki agiye namwe agiye atari nge biturutseho nagumi wanje nkamwihorera agiye kuyisaba nayitaba kandi imbere y'amategeko wayitanga ntiwayitanga none umuntu yakubwiye ko kwanga se warenza wiki wayitanga wirengagije n'ijambo rimwe bakore no bavuga karindwi ravuga ngo ubutizera nimba ashaka gutana atana bivuga ngo rero tangariza ko niyo utayitanga barayimwa kuko gye narayimenye n'undi barayitanga noneho rero reka tuvuge nuriya wowe warayisabwe n'umugabo noneho ture na wa mugore wayisabye nawe reka tumuvugeho umugabo ashobora gukorera iryo yicara ubuzo twavuze rimeze riryo kimwe nuko n'abagore bayikora ubwo twavugiye ku ruhande rwaba kuko bazisabwe n'abagabo babo sibyo noneho wa mugore we wagiye kuyisaba ashobora kuba we yarafite bya bindi atari bubashe kwihangana yarushye ajya kuyisaba urabona rero yandanje y'ubuzima bwe umuntu aranakwica kugira ngo ujye kuyisaba ari mu kibazo cy'ubuzima umuntu atayisaba ariko akagukorera ibituma wowe ujya kuyisaba aho rero niho nashatse kuvuga icyo bita kugutraumatiza aho niho nashatse kuvuga ngo twa kutavuga ko tutayemera turayemera kuko twemera kuyisinyira ntago tuyemera nk'abantu babwira abakristo ngo muyikore oya impamvu tutemera ko twabwira abakristo ngo bayikore nuko hari urugendo rero twavuze ngo harimo kubanza kwihangana harimo kuba uru rugendo atari rwiza harimo kuba uhura nabyo utabishaka bibaye byiza ubashe kurangiza ibyo bibazo biri mu rugo cyangwa biri hagati y'abantu babiri ntabwo wayikora ariko se byananiranye burundu nibyo nange navuze byananiranye ibyo ntawe ubyemera ariko iyo nkwikubiseho urakoze bishop wabigoragoje nta kutabigize mbega nibyo bita amabura kindi ni amabura kindi ariko njye imana izabindi urakoze cyane tukiri aho izabindi ndira cyane abakozi b'imana hari abantu bavuga bati umuntu wadivorosheje ntakwiriye kuyobora itorero ry'imana akwiye no kwamburwa mikoro si umukirisitu si umurokore mwebwe murabivuga iki aho ndabaza Francois aho reka nkubwira aho njye nta na byinshi byo kuvugaho hari ibintu imana yatujije ntago dushinzwe guca imanza urumva ibyo by'abantu bavuga ngo umuntu wakoze ibi n'ibi n'ibi ngo ntakwiye kuyobora itorero none se mwibwira ko ubundi reka mbabwire imana idukoresheje kuko turi abakiranutsi nta muntu n'umwe yakoresha icyo tubanze tucyumvikane ntago ubundi imana no kugira ngo idukoreshe no kugira ngo twemere niko turebera mu maraso y'umwana wayo Yesu Kristo urumva n'icyo ngicyo nkiri kuvuga ngo uwo muntu ntiyayobora itorero cyangwa n'iki kandi twabanje kubona ko bibiliya yemera divorce bitewe n'impamvu icyo ni icya mbere ahubwo ahantu abantu batajya kuko abo bavuga ngo umuntu wakoze divorce ntiyayobora itorero ntago basomye bibiliya ikibazo kiri ahantu abateoloji batarumvikanaho ku isi simvuga abanyamwuka reka mvuge teoloji kuko dukoresha bibiliya ni ikijyanye no kongera kwiromariya murakoze cyane ndumva twese ari uko tubyumva hanyuma turi ku bikomere
by'abantu ibikomere biza gutyo ndagira ngo tusi iyo size iyo ntuza tuyivuyeho iyo sije uyu munsi wa none nifuza kubabaza akabazo nawe n'abashumba nawe n'abaposo n'abantu bashyikwi ari umuntu nabwiye ati rwose se ko hari havuga ngo ngo ntihagire ikizabatandukanya uretse urupfu arambwira ati ariko waruzi ko hari n'umuntu apfa hagaze ati sari ati hariya urwo rupfu bibiri yivuga muzi n'urwo umubiri muzi nimba urwo umubiri cyangwa urwo mwo ahita nsomera mu byahishuriwe Yohana ibice bitatu ahavuga ngo bagaragara nk'abariho ariko nyamara ari intumbi ubundi rura rupfu ruvugwa rushobora gutandukanya abantu rura rupfu rushobora gutandukanya abantu n'urwo umwuka n'urwo umubiri kuko nta bibiliya ntibisobanura neza ariko umushobora kuba mwarandushije experience mu ijambo ry'Imana cyangwa n'ibindi bitabo byunganira bibiliya n'urupfu rw'umubiri n'urwo umwuka kuko biravuga ngo ntihagire ikizabatandukanya uretse iki n'urwo umubiri n'urwo umwuka ikibazo cya kabiri kugira ngo bansubirize hamwe nibaze nijuvuga ngo iby'Imana yafatanije ntihakagire ubitandukanye tuzabirwa n'iki nimba ari Imana yabifatanije cyangwa nimba ari abadayimoni cyangwa nimba ari abantu babihuje Pastor Mutesi subiza Faranswa ndakamenya neza ko ijambo ry'Imana rirambwira ngo waroye neza uburyo ndinda ijambo ryanjye kugeza risohoye Imana yubatse ibintu irabirinda kandi Satani ntago afite imbaraga zo gusenya ibintu Imana yubatse Amen ndakamenya neza ko Imana yakubakiye urugo ikaguhuza n'umugore muri babiri ari Imana ariyo ariyo akoze cyane irabirinda uributse ko ingo nyinshi zubatse zubatswe zidafatanijwe n'Imana hari abagiye batekinika nigeze mbabwira ko naciye urubanza umuntu ari kuvuga ngo narahanuye mubwira ko uri umugabo we unyemerera amafaranga kandi abo twabasezeranyije byo mu buhanuzi ibintu bifatanya abantu ni byinshi byakwitirirwa Imana gusa ntabwo nzi ngo zubatswe zifatanijwe n'Imana cyangwa n'abadayimoni ariko nanone kindi dushobora kubivugwa umwana mu gakiza cyangwa umuntu ugisoma bibiliya akaba yavangirwa urakoze cyane ukiraho utarasoza bakunzi bakwizera Yesu TV ndabaza mwese ko muri hano ejo wumva umukobwa ashobora kumara imyaka 25 30 40 45 atarashaka ngo Imana yaravuze hari icyo navuganye n'Imana hari icyo Imana yambwiye umusore akaza karambagiza akamubwira ngo uwo Imana yambwiye si wowe hakaza undi uwo Imana yambwiye si wowe ejo ugasanga abana bari umunabe barashatse barabyaye hafi no kuzukuruza umukobwa akiraho ngo agitegereje ngo ubushake bw'Imana ngo ubuhanuzi ngo barahanuye ngo Imana yambwiriye mu butayu yambwiriye mu mazi yambwiriye hehe ibyo bintu urukundo mbese hakwiriye kuba urukundo cyangwa umuntu akwiye guhagarara agategereza ubuhanuzi icyo nabivugaho gito nubwo twatesera atararangiza arakomerezaho ibyo byose urumva ko biriko biraza rya bintu ubundi iyo uvuze urukundo ubuvuze Imana hari urukundo n'umubano Imana ibihari ni ukuvuga ngo nimba ahantu ntabwo ari ngombwa ko umuhanuzi ahanura nimba ahantu hari urukundo rwuzuye ruri furu nta ubeshya undi ni ukuvuga ngo ibyo bintu Imana ibirimo kuko Imana ni urukundo kandi ntushobora kugira urukundo utaruhawe n'Imana nicyo nabivugaho rero urabivuga icyo apostoli Liliane uratubwiye ngo twabwirwa n'iki ko wa mukobwa maze ya myaka ngo niba haje abasore batandukanye akaba ngo uwe yabwiye n'Imana babiri batatu bane batatu yabwiye n'Imana ntagaraza ntaraza akaza ndageze imyaka 45 imbya urubyaro rukarangira muri we agitegereje uwo Imana yavuze agitegereje ubuhanuzi ntagari Imana abayirumvisa andi majwi ntagaba ari ijwi ry'Imana abayarumvisa andi majwi ntagaba ari ijwi ry'Imana yumva ikirere cy'umwuka kibamo amajwi menshi n'undi ari cyo gisubizo n'abavuga cyo Bishop Brigitte ubundi rero n'ubushize hari ikinyamakuru nabisobanuriye nge ntabwo nemera umuntu uzambwira ko ari Imana yamubwiye ngo ashakane na runaka ibyo bintu yari Imana aje avuga ko ari yamubwiye ni ukuvuga harimo itegeko kandi kubana nta tegeko bibamo habamo urukundo rero ayo ni ayandi majwi yumvishe akosore imyaka agezemo ayigejejemo nagenda akunde nakunda Imana irabishyigikira uravuga iki gihozo nge sinjya nemera ibintu byose bitari mu rukundo ku bintu byerekeranye n'urugo
nemera urukundo ijana ku ijana kuko nzi ko ari rwo rwubaka urukundo rurihangana urukundo rukundo rero umuntu atagukunze sinibaza ngo Imana izaza ikubwire ngo uriya musore ngo aragiye ngo kandi niwe nakubwiraga kandi utamukunze umva Gihozo Gihozo ubu turi kuri studio za Kwizera Yesu TV mukanya gatusho wakumbwira utari ko Imana iguhaye umugore wo muri Amerika Yego. Imana kujya ikurije indege umugore wawe ari muri Amerika. Uzakubwira ko umugore wawe ari mu Rwanda azaba kubeshye. Ntahagara kubyo Gihozo yampanuriye. Ejo hakaza umukobwa mwiza urangije masters ufite akazi keza manager wa banke nkamwanga. Ntegereje ibyo Gihozo yampanuriye. Ejo bundi hakazaza umukobwa mwiza ngiye mu rusengero kwa Apostle Lilian mpabonye umukobwa mwiza yewe nange mbonye ko ari mwiza pe. Nkabana namukunda yenda Apostle Lilian akaba yanambwiye atari ko hano ufite umukobwa mwiza kandi ntiwubatse nkamureba ariko nkavuga oya hari uw'Imana yambwiye kari muri Amerika nkahava ejo nkazajya mu Mutara nkabona umukobwa mwiza w'umukonyine kazi mwiza umuntu akambwiye ati hari umukobwa mwiza uri hariya kandi ubushatse byaba byiza kandi rakijijwe ameze neza nkavuga uw'Imana yambwiye ari muri Amerika hanyuma bikazahera muri ibyo nkazapfa ntanuriye n'indege ntagiye muri Amerika kandi narahanuriwe ko umukobwa wanjye ari muri Amerika ibyo bintu ese twizere ubuhanuzi mu rukundo twizere ubuhanuzi k'Imana yavuze uw'Imana yatubwiye ari uyu cyangwa dukugira urukundo reka ngusubize neza cyane paste ahubwo tayari ntago kizeye n'Imana wamaze kwizera Gihozo kuruta Imana we wimuye Imana tayari kuko uyu munsi wa none niba wubatse ku buhanuzi Gihozo yaguhaye tayari wimuye Imana kandi niba ari kintu Imana idakunda n'umuntu yimura akimika umuntu kuko muri abo bakobwa bose wavuze haba bo kwa Apostle haba bo mu Nyagatare niba harimo umukobwa wakunze ukamurekeshwa nuko Gihozo yaguhanuriye tayari wavangiwe nakubaza akantu gato yanongera ku byo Gihozo yavuze ubundi wowe wasabye ikimana mbere yo kugendera ku byo Gihozo yavuze bibiri jambo ryo natubwira ngo musaba icyo mushaka ni muguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe musaba icyo mushaka cyose muzagira mute muzagihabwa ubundi mbere yuko Gihozo guhanurira kuko tumaze kubona muri iyi minsi harimo abantu bashaka kuba yaguhanurira akoresha amarangamutima ye biba ka pose ntibagirwa ijambo Yesu yaduhaye mu isengesho Yesu yaduhaye ngo bibuko ushaka bibuko nshaka bibuko nshaka bibuko Imana ishaka bibuko nge nshaka kose umpanuriyo ntakunda umpanuriye se ibintu ntasabye Imana umpanuriye iki cyengera ari akantu nibaza ku rukundo aha mu rukundo nkwibutse ko Satani nawe hari inkundo ajya atanga ariko ntago ari rukundo nyarukundo zibeshya ni inkundo zibeshya zo kwifotoreza mama aka kantu uvuze ahubwo ngiye mite narakavugaho ugasanga ahubwo cyagiye Gihozo cyangwa runaka hano yariko mu mbabare ntago ari ngiye wabihanuye cyagiye undi muntu ahanuye ubuhanuzi runaka abuguhaye Satani agahita acomeka mu muntu ako kanya wowe ukagira ngo bihwanye na bwa buhanuzi ahubwo ngiye kintu nabonye ku bantu basenga abantu bose basenze muze kumbwira kata iyi Imana ikubwiye ngo ndagutabaye ku kintu runaka Satani ahita azana Pilate direct mu gitondo iyo utazi kuba maso ufata Pilate ugira ngo ni original ari naho navuze ngo ni nazo ngo zisenyuka kenshi twakiriye Pilate itadukunda ifite ikidukurikiyeho tuvuga nari rugero waduhaye urabona ko umboga ari wenda abantu nabo bari kubibona uriya mukobwa wenda yabonye ifoto yawe wenda yabonye ifoto yawe kuyifotorezaho hari umumaro ari bubibonemo kuba warufite amafaranga byo n'amafaranga kuba warufite amafaranga kuyifotoreza muri zone note ubwazo gisha abakobwa benshi ushakamo imigabane akaba tuzapasura tuzana pasura 50-50 hari rero umuntu ukubona akabona wenda tuvuga ashobora kubona ubwo bwiza bwawe Satani nawe ahita atambikamo amarangamutima y'ibyo ukunda akagukubita ahantu ku buryo ubaye utasenze neza ufata Pilate yo kukwifotorezaho atarurugwa giye. Reka nsobanura aka kantu avuza akantu. Uretse gato akoza ahantu. Numva harankoza ahantu. Avuza ukuntu y'Imana ivuze. Ntabwo tuvuga ko Imana itagivuga. Ahubwo nuko Imana ivuze Satani azana Pilate. Cyeke Satani agata azana ikidiya cyako ako kanya. Imana kinashushye kidiya kiyaga nyine. Abantu ariho bajya baba confusion bakajya mu rujijo. Satani agira akora icyo bintu arema mu bantu icyo bita doubt in identity doubt to see identity avuza akantu keza Imana iravuze Satani kuzana ikidiye Imana yabwiye Adamu na Eva
irababwira ati ubu busitani bwose murabwemerewe n'ibiti byose birimo atari ko kiri yacyo mukireka satana aze kubashuka uziko yahereye mu kimana yavuganye nabo nkibutse ko satana ajya hera mu by'imana yavuze hariya buriya nisezerano yari yahaye Adamu na Eva nyuma barivamo Satani ari bategeramo ari bategeramo ubwo Imana yadivorushije yaje arisobanura oya ntago aho turaza kuvuga watuma tujya mu kuntu byagenze hanyuma murakoze cyane rega mbibutse ko ningo zose 90% kwijana y'ingo zubatswe n'ubuhanuzi kubera abahanuzi zarasenyutse ubwo rero ukunda hanyuma usanga umushumba agusengere ahagaze mu ijambo n'umuhanuzi ntago turi kubwira ntago mutavuga ngo ukunda gusa n'urukundo rwawe rusengere ugira umwanya wo gutindana n'Imana sibyo kuko gukunda amaranga mutima hazamo ibyo bita stabilité des émotions amaranga mutima yaguta no mucyo hanyuma twihuse hanze ahangaha hari Benedata Bashumba hanze ahangaha ndagira ngo buri muntu wese avuge niba ari iminota 3 niba ari 2 hanze ahangaha umukobwa abari mu itorero runaka tuvuge n'umusabato ejo yakora icyaha cyangwa se yagwa mu cyaha runaka akaba atagishingiwe mu itorero bitewe n'imyemerere y'iryo torero hanyuma ugasanga aciriwe hiteka usengera muri indi toro runaka ntabwo nshaka kuvuga amatoro runaka ariko hari imyemerere myinshi itemera ko umukobwa niba yaguye mu cyaha n'umusore we bakunda n'abari mu rukundo rwabo badashingirwa Pastor François uyu munsi wa none uwo mukobwa n'umusore baje kugira ngo ibyo nibikomere bahuye nabyo nuvuga ngo basabye imbabazi mu rusengero wabo umushumba arazibimye arabwiye ngo mugomba gutengwa hanyuma nyuma yo gutengwa kandi mugende mwishingire mu bantu kwanyu nkuko mwaryamanye nyuma mubana tuzabashingira nyuma yo kuva mu mugayo ibyo bintu urabivuga hiki bibutse ko turi hano tudahagarariye itorero ariko noneho noneho itorero ni rya Kristo ndavuga Ecclesia Church uyu munsi wa none we baji wawe umva baji wawe bavuga twarihanye biranga nibyo nshaka kuvuga wabashingira ntiwabashingira kugira ngo tutaza kugira ibyo dukoma kuko nubwo bano bayoboye amatorero yabo abafite administration ni nabo babivuga ko babyumva oya nabo ntago babivuga kuko nubwo bayishumye ariko hariho administration hariho ubuyobozi nanjye sindi hano mpagarara itorero yewe na poste uri hano ari kuvuga uko abyumva uko mbyumva wewe vuga uko byumva wivugira poste apostle reka ntange introduction nziza ibintu yutabisasiye ari giye bibyari kintu kuko ikintu gishobora kuba cyiza ariko cyakoreshwa nabi kikaba kibi ikintu gishobora no kuba kibi abakita kibi kandi nyamara ari cyiza nk'ibishingo bishyira mu murima bigafumbira imyaka ariko wabishyira ku buriri bikanduza uburiri ikintu cyose gikoreshejwe neza ibishingo bishyira mu murima bikabifumbire y'imyaka wabishyira ku buriri uryamaho bikaba umwanda cyane twagiye nk'uko rero ushobora kuvuga ibintu buri wese akabifata uko abyumva akabyumva negativement undi akabyumva positivement noneho rero uti nabashingira reka mbanze mpere ku cyo bibiri ivuga ubundi gushyingirwa bibiri kuvuga aho iki iyo kuvuga iki we tubwire nyine tubyumva nibyo nshaka kuvuga nyine niho nshaka guhera ubundi gushyingiranwa kwa mbere n'abantu babiri nkuko twabivuze imitima yabo yahuye igakundana ni rwo rugo rwa mbere niko gushyingirwa burya kwa mbere nkwibutsa ko ibi bintu byo mu idini bijeje ubundi mu gihe hadutse ibintu by'amatorero ibintu bya Christianism ibintu bya Islam n'ibindi byinshi ariko mbere musoma mu isezerano rya kera mariage yabagaho ni mariage civil bavuga ngo mariage yo mu muryango siko bayitara mariage yo mu muryango ha handi wajyaga gusaba muri bukarebeka na nuzi na Isaka Abraham atuma igisonga cy'Eliyezeri kujya gusabira Isaka nta mupasiteri wabashingiye nta nundi mushumba wabashingiye ese gushyingirwa ahubwo bisobanuye iki ko mu rusengero cyangwa ko mu mategeko asanzwe ya leta aya leta sinyavugira bo bafite impamvu reka mvuga yo mu rusengero oya ndanayemera kubera ko atuma hari ubudahangarwa ayo mu rusengero buriya dushyingira abantu ntago twe dushyingira abantu tubahesha umugisha
umugisha nibutse ko ari kubahesha iki umugisha kuko ari gushyingira n'abantu babiri bafashe urabahuza by force wowe baje imbere yawe kugira ngo baguhe ubaheshe iki umugisha bo barabirangije nk'umushumba twihuse noneho no twihuse rero ndagira ngo ngende gakye nabyumvise wari ugisasira kugira ngo ibishingo bitajya kugitanga ngisasira rero twihuse aha navuga ibintu byinshi kuko ubwacyo ni débat hari nabo dushyingira tutanabizi ko bakuyemo amata icyo ni kimwe hari nabo dushyingira tutabizi ko basambanye ese ubusambanye ni iki ni naho naho nshaka kugaruka ubusambanye Yesu yaravuze ngo byonyine nunareba umugore ukamwifuza ukamwifuza cyangwa umugabo wa mugenzi wawe uzaba umaze gusambana ntago mbizi uburyo dupima bari abantu tugiye gushyingirwa ko bategeze basambana kuko n'utarakoze sex kuko narumvishije ngo uburyo babapima ngo ko batwite cyangwa badatwite burahari nanjye nkiri umudivantisi nanjye uwo twatandukanye twagiye Remera baradupima ku badivantisi ari ariko ubundi igituma baba batabashyingiye ni ukubera inda cyangwa ni ukubera basambanye nicyo kibazo cya mbere abo bahari njyewe ntakubeye kuko bibiriye ntahibimbuza kutabashyingira igisubizo rero jewe uretse mbisobanure bibiriya ntahibimbuza kutabashyingira ufite iyo verse biblique yayinyereka gusa icyo dusabwa bari abantu batwise cyangwa bakoze ibindi byaha kuko mbere yo guhesha umuntu umugisha harabanza gakira ibyaha nuko bagomba kubanza mbere yuko bashyingira bakatura ibyaha bagasaba Imana imbabazi mbega hakabanza kubaho iniyo kuko niwahesha umuntu umugisha udafite ubumwe n'Imana icyo mbere yuko uhesha umuntu umugisha banza agirana ubumwe n'iki n'Imana kuko Imana niyo itanga iki umugisha ariko ibyo kuvuga ngo ntiwabashyingi nase ubundi kuzabashyingira barabiza ikibazo se n'umwana ubundi se ikibazo n'umwana ko ari mu nda cyangwa ikibazo nuko bamuteruye ngiye ibyo bintu bibiri byumvikana bamwe babashyingira ngo kuko umwana yamaze kugira ute kuvuka abandi bakabashyikira ku mwana ari hehe ari mu nda noneho ikibazo ni mu nda no hanze urakoze cyane noneho dusoza ini segonda ntuzuzu intuzi uyu munsi wa none bavuga ngo wasambanye utwite umukobwa utwite n'umusore bagiye imbere y'umushumba umushumba umusore n'umukobwa abasezeranwa agatimba kareba mu maso umukobwa yifubitse noneho ngo utwite abameze nk'ubana umugore n'umugabo bameze nk'ababana we asezerane agatimba katari mu maso wowe icyo gihe wasezeranya umukobwa atwite indiri hano agatimba kari mu maso arazi ibintu by'udusobanuro by'ubutimba n'ibiki byose reka mbabwire ibintu by'ubutimba ibintu by'ubutimba nta research ndabikoreraho ntacyo nabivugaho ubutimba ushaka muzajye mubushyira no kugere no ku maguru icyo si cyo kibazo cyangwa bazaze katari cyangwa uziko no mu mico y'Iburayi nabonye hari n'abatavuga byambara ibyo bintu by'ubutimba ni ibintu bya hano bijyanye n'umuco gihozo wowe ibyo bintu wabivuga iki ariko wowe ibi ntabwo bikureba ariko birakureba uvuga umubyeyi ijambo ry'Imana nibyo oya nta n'ikibazo mfite na kimwe umunsi wa none gihozo usengera mu itorero ADPR itorero ADPR umukobwa n'umusore bafite gahunda yo kubana noneho muri icyo gihe bageze imbere y'umushumba basanze umushumba bamubwiye ko basambanye baryamanye muri uko kuryamana kandi invitation iravuga ngo bazashyingirwa ku itariki iyo niyo harabura ibyumweru bibiri ngo bakore ubukwe icyo gihe wabivuga icyo umushumba arabwiye ati rero ahubwo muratengwa murabanza mutengwe cyangwa mugende mubane tubatenge nyuma yaho ubwo muzagaruke musaba imbabazi itorero urabivuga iki kose cyane kumbaza icyo kibazo njyewe nka gihozo ubajije ko uwo mukobwa ko byamugendekera sinamusezeranya cyambere yego agomba kuba nimba ari mu idini yanjye ubwo mpagaze kuri rya dini ryanjye wavuze ku idini yanjye ya ADPR ntabwo twemerewe gusezeranya umuntu wasambanye tayari ubwo niba amaze kuba umugore ubwo yarwariza hanze hari aho byanditse ko utamusezeranya ni doctrine y'itorero ryanjye kuko warivuze iyo utaza umva impamvu ngo usubize iyo utaza gushyira mu ngo gihozo ndakubajije wowe ku ruhare rwawe urabyumva uti nari kugusubiza uko mbyumva ariko kuko wavuze nk'umukristo wa ADPR twamutenga rwose akajya inyuma y'itorero urakoze cyane noneho munyemerere gatoya Apostle Liliane
abantu umva ADEPR yatenga mu buri ubwo buryo wowe wabakira ukabasezeranya bakwihanyeho wabigenza ute urakoze cyane pastor umukristo wahuye n'icyo kibazo bakamutenga akaza kansaga muri office akambwira tapot nagize ikibazo kimeze gutya nateguranye ubukwe na fiance wanjye tuza kugwa mu cyaha cy'ubusambanyi kuko gutwita ntabwo ari icyaha icyaha no gusambana bakansanga ijambo rya mbere nabasaba no kwihana bagapfukama nk'abasengera nk'abasabira Imana imbabazi ukabasezeranya nk'abasabira Imana imbabazi namara kubasabira Imana imbabazi nyuma yo kwihana nkababaza imishinga yabigiye riteganyirijwe narayahubwaye mwakira imbabazi z'Imana murababariwe barangiza bakambwira igihe amatariki y'ubukwe igihe rigomba kubera narangiza nkabigisha nkabegera narangiza baba badafite ubushobozi nge mufite nkabafasha nkabasezeranya mu buryo bwemewe cyane mu buryo budasanzwe mwese rero abakeneye gusezerana Apostle Liliane yitegwe kubasezeranya nawe niko byumva kuti niko mbyumva kuko mwanya wagiye Imana iguhe umugisha wembwira ngo niko mbyumva ntutazi kuvuga Gihozo yavuze neza aravuga ngo ni doctrine ahubwo yavuze ko ari Imana njyewe rero nta ibya doctrine murabizi naherekera mbivuga ko turi mu mana nti turi muri discipline za church njyewe umuntu aje bamutenze muri iryo toro ryo kwa Gihozo niba nahari banyitegereze neza bandebe baze bafate bambwira icyo bibazo bagize bapfukame imbere yanjye bature ibyaha byabo mbahesha umugisha mbigishe mbasezeranye ubukwe bwawe bugende neza Imana umwana n'umwuka wera bazabura urakoze cyane Pastor Mutesi wowe ni kubyumva nawe ni kubyumva cyangwa si kubyumva ibiki numva umukobwa watenzwe n'umusore umusore n'umukobwa bari bafite ubukwe bwo gusezerana nyuma noneho umusore afata avance bageze kumushumba wabo mu itoro mu idini runaka barabatenze barabwiye ntabwo twabasezeranya bitewe na doctrine y'itorero wabase bagusanze mutasi bakakwihanaho wabasezeranya cyangwa ntiwabasezeranya wabagekira mu gitengo cyabo cya shitani bari kumbaza ngo urabyumva ute yego urabyumva ute bari kumbaza ngo niko byumva byari binkanze oya mvuze ngo niko byumva bavuga uti siko byumva cyangwa niko byumva bo icya mbere mvuga aba bakobwa n'aba bahungu bakuriye kubanza kumenya ko igihe cyose umuntu akoze ikosa arahana arahana cyane mu itorero ni mu muryango yego ni mu muryango kandi urugo rwose rugira amahame rugira amahame ubu rero niba ngiye nakuze mama yaratubwiye ngo umukobwa wanjye uzatwara inda itateganijwe azi yaranje atahandi hantu hatara dukura tuzi yuko ubwo bibaye najya handi hantu atari kwa mama ni gavuga ngo umunsi bakwirukanye bakagutuma umubyeyi uziyaranje ushaka undi utari njye kandi koko baranyirukanye rega mu kabiri segondere njya gushaka undi ni kuvuga ngo urugo rwose rugira amahame yawe uvuze neza nukora amakosa ukayakorera mu idini ritabyemera niba guhana uzemere guhanwa cyane wigire kwa Brigitte wigire kwa Mutesi cyangwa wihangana utegereze si tegeko ntiwumve ko tunakurengera numve ko no mu muco agakiza no muco biragendana yegondo bakoze amafuti nabandi barayagira uciye bugufi nibakumve ntuzihendura uzahava usabye imbabazi ugende ukomeza imishinga yawe y'ubukwe ikorwe ariko ikintu cyose kizakubaho kubera ikosa wakoze uzacyakire ushaka icyo bita plan B kuko A iba yarangije kwicwa nako kandi mu izina ryanjye bwite bitewe n'impamvu namusezeranya uko natabara Darirene na byayahuye n'icyo kibazo niko natabara umwana mu rusengero kuko turera bacu nako tugomba kurerera Imana nta buryarya njangira nabikora nkunde unyanganyange ariko nge nabikora Imana igombo bakunzi ba Kwizera Yesu TV bakunzi ba Kwizera Yesu TV turabashimiye mu izina rya Yesu twari turi kumwe na Apostle Mukabadege Liliane na Bishop Brigitte na Pastor François na Pastor Umutesi Aimé Prudentiel na mvuga utumwa Igihozo turabashimiye namwe kuba mugiye kwitegereza iki kiganiro mwese Imana ibahe umugisha igitekerezo muzatanga ni ingirakamaro
kandi ntiwibagirwe gukora subscribe, ni byiza cyane, ivuga butumwa ryawe rirakenewe, inama zawe zirakenewe, ariko mujye mwirinda gutukana, kuko hari ibitekerezo, ariko hari n'abantu wagira ngo ntibarezwe Faranswa, hari umuntu uvuga ukagira ngo ntiyarezwe, yandika ngo bari n'abasazi, bari abagore b'abasazi, dore zantu wavuga uti yakaba yamera gutya, kuboje nifuza abantu bafite discipline, kuko ya rero umuntu akwiye ubundi ubunyangamugayo cyangwa se agaciro k'umuntu n'ukubaha ibitekerezo by'abandi, kuko abantu ntago ibintu tubibona kimwe, n'uburenganzira bwawe ku bintu byumva gutyo, nanjye n'uburenganzira bwanjye ku bintu byumva gutyo, ariko kubahana byo nitegeko Imana. Yego. Umuntu nanagutuka burya bakubwiye ngo reba ukomeze unsengere. Ukabyanga. Tujye tubasengera. Nimwange n'abantu bitifuza. Noneho bagaragaje ibyaha byabo. Bagaragaje abo bari. Abakubwiye ngo reba dore uko ndi nsengere. Uko nabaye. Murakoze cyane. Mu izina rya bagenzi bacu twakoranye ikiganiro, uwo twakomerekeje atubabarire. Imana ibahe umugisha mwese mu izina rya Yesu. Uyu yari Pastor Niyonzima Claude, niwe wari umuyobozi w'ikiganiro ku bwa Kwizera Yesu TV. Pastor Niyonzima Claude yari umuyobozi w'ikiganiro ku bwa Kwizera Yesu TV. Turabashimiye inkunga zanyu, ibitekerezo byanyu, gukora subscribe kandi ukora share kuri bagenzi bawe, ni byiza, ni by'igikundiro. Mwumvise ko Apostle Mukabadege azabasezeranya, apo Bishop azabasezeranya Brigitte. Pastor Niyonzima Claude nanjye nemeye kubasezeranya mu izina rya Yesu. Bitewe n'impamvu. Nanjye niteguye kubasezeranya, tuganiriye, ni byiza, twese dushyize hamwe, Imana izabana natwe.